amakuru atandukanye arimo agenda avugwa hano mu Rwanda mu makipe atandukanye yanyu amakipe nka za Rayon Sports ama equipe nka za APR ngirango Ivona twihuse turahera muri equipe ya Police ya hano mu Rwanda equipe murabyibuka ko ubushize twababwiye abakinyi bagomba kuza gusezererwa icyo wamenya nuko kuri equipe ya Police bagombaga gukora inama ku munsi weje kuza gufata icyemezo cy'abari buze gusezererwa ndetse n'abari buze kugumamo muri equipe ya Police Ivona nuko tuyihereyo umusore bita Ishimwe Isazapi yarayifashe rutemikirere ku isaha 11 z'umugoroba yamaze kurekeza mu gihugu cya Kenya agiye kuvugana na ekipe ya Wazito FC yari mu gihugu cya Kenya kugira ngo bajye kurangizanya gusa ku ruhande rwa ekipe ya Police ikindi wamenya nuko umutoza wabo hari ingingo Francis nyuma yuko yari yikojeje mu gihugu cya Burundi nta kindi cyari cyamujyanye no kujya kunegosia umusore bita Ngando Omar wa ekipe nationale ntamba mu rugamba umusore akiniye ekipe ya Kigali uyu musore yaje guca ekipe ya Police miliyoni 20 z'amafaranga y'u Rwanda na sarere ya miliyoni miliyoni imwe n'ibihumbi 500 icyaje kubona ko waje kumubwira ko ayo mafaranga bidashoboka hanyuma ku ruhande rwa ekipe ya Police baracyanegosia abandi bakinyi batandukanye ariko umutoza ari ingingo Francis Mukanya ubwo bari buze kuza gusezerera abakinyi batandukanye ndetse yewe na maso n'uwo bita Amanda kwa Claude nawe araza kuba habaye ari ingingo Francis abakinnyi twababwiye bashaka kuza gusezererwa nta gihindutse amakuru dukura mu nda y'isi ni Nduwimana Dani uyu ngo akaba ari umuzambariteze bwana kweri nawe n'undi muzamu mu gihe babona undi muzamu ariko mu gihe batari buze kubona undi muzamu bwana kweri ashaka kuza kugumamo hanyuma Zapi yamaze kwerekeza muri Kenya Manzi Sesel nawe ashiya araza guhabwa ibarwa ntagindutse Mitima Isaac nawe araza guhabwa ibarwa ntagindutse Brian Muhindo Cyber Nzabanita David wamaze kumvikana na Bugesera Ndayisaba Hamidu wa ekipe ya Police 50 ashobora gusezererwa cyangwa ni 50 akagumamo Medi wagiye muri APR Janvier Cyubahiro Peter Otema Kagabo Bahame Arafati na Nibizi Vedasti aba bose bashobora kuza guhabwa amabarwa ntagindutse ku makuru dukura cyane hari ya muri ekipe ya Police hanyuma abo yamaze Jizani Ndorio Bija Eric wavuye muri Stand United y'u Burundi fitiranga muntu Shuti Savia Dominique wavuye muri APR ni mubona America Dogo wa ekipe ya Bugesera Munyakazi Yusuf Urure Ntirushwa Eme wa Muhanga haracyarimo ibintu byo kubona na gati ya Muhanga na Police cyane cyane ku mukinyi twabonye ku byangombwa ari ntizanya ekipe ya Police Bene Data Janvier bakunda kwita Gigia wa ekipe ya Sigari Nduwayo Valeri wa Musanze Ndikuma na Maguruari wavuye muri ekipe ya Olympique Stadium mu Burundi Kubwimana Cedric bakunda kwita Jepore bavuye muri Mukura ndetse na Ngando Omar bakirimo kunegosia undi musore Ivona waraye wongera amasezerano n'Isaba Imana myugariro wa ekipe ya Police uyu nawe yamaze kongera amasezerano muri ekipe ya Police y'imyaka ibiri ku mugoroba bivuga ngo uyu musore azafasha ekipe ya Police hanyuma tuvuye muri ekipe ya Police tunyarukire mu yane ma ekipe nka Rayon Sports ku mugoroba ku isaha 3:45 z'ijoro bakiriye rutahizamu bita Saba Robert akabavuye muri ekipe ya Hearts of Oak hariya mu gihugu cya Ghana akabaje gusimbura uwo bita Michael Sarpongo ku makuru dukura mu nda y'isi Ivona nuko uwo bita Michael Sarpongo kongera gukandagira mu Rwanda bigoye biri kure nk'izuba no kuvuga ngo igishoboka nuko Rayon Sports izahabwa amafaranga arimo araganira na ekipe ya Orlando Pirates yo muri South Africa ntago bari barangizanya uyu musore bita Sarpongo rero abariyo uko byagenda kose baraza kumwibagirwa no gutegereza tukaza kureba hanyuma ku mutozo wa ekipe ya Rayon Sports Robertinho kugaruka we ntibigishobotse kindi dutegereje kureba no gutegereza tukareba niba koko ekipe ya APR izegukana umutoza Robertinho gusa ku makuru dukura hariya atubwira ko umutoza bita Robertinho bigoranye kuba Ivona ekipe ya Rayon Sports ekipe ya APR nabwo yamufata kubera ko APR barimo na negosia abandi batoza batandukanye ariko Robertinho byo ku kijyanye no kuba yagaruka muri Rayon Sports byaranze. Ibyo byamaze kwanga cyane ko twanabonye kuri Rayon Sports yazanye undi mutoza mukuru. Nibyo kabisa. Ubwo no gutegereza tukaza kureba hanyuma mu yandi makuru atandukanye tukiri mu matransferi tunyarukira muri ekipe ya Etincelles y'u Bravo ekipe icyo wamenya nuko reka tugaruke mu kanya tujye muri ekipe ya Etincelles ndetse n'andi makipe atandukanye transferi Ivona n'ubundi atandukanye muri ekipe ya Etincelles icyo wamenya nuko iyi weekend size Etincelles basinyishije umutoza wungirije Seninga akaba ari umutoza bita Jano watozaga ekipe ya Magaju amaze kumanuka akaba ari urunzungiriza Seninga hanyuma Kwizera Janvier bakunda kwita Rihungu n'umuzamu wavuye muri Bugesera uyu nawe bamaze musinyisha muri ekipe ya Etincelles Kabuluta wavuye muri ekipe ya Musanze nawe yamaze gusinyira ekipe ya Etincelles hanyuma uwo bita Nshimirimana Abdou murumuna wa Shuti n'amagara Ismail Kodu umutoza wungirije muri ekipe ya Sigali nawe yamaze guhongera amasezerano muri ekipe ya Etincelles undi musore n'umusore bita Isiaka ukina kuri gatatu nawe yamaze kongera amasezerano muri ekipe ya Edenzedi hanyuma muri ekipe ya Kiyovu Sport bashobora kuza gutakaza abakinnyi biyongera kuri Placide ndetse yewe n'umusore bita Juma bamaze kwerekeza muri ekipe ya Pere umusore bita Bamaro Vincent
ekipe bita KMC ya hano mujugu cha Tanzania ili gukina imikino ya CECAFA. Uyu musore batangiye kumuganiriza ngo ntagihindutse ku $800,000 by'amadolari agomba kuza kugurwa. Haracyari mu negotiation kuko harimo aba manager n'abandi batandukanye bavuga ko Vincent hari uburyo agomba kuza kubareberaho. So uyu musore bita Vincent uri muri fuzwa na amaikipe atandukanye ya East Kigali, amaikipe atandukanye yo muri Kenya arimo Leopards y'umutoza Kasambo Ngwandire n'andi atandukanye barimo barifuza uyu musore. Hanyuma muri ekipe ya East Kigali ivona ntagihindutse umusore bita Rushesha Ngoga Michel ashobora kuza kuyisinyira. Hanyuma undi musore ushobora kuza kwiyongera kuri Rushesha Ngoga kwerekeza muri ekipe ya AS Kigali no musore bita aho yankuye bita Jean Paul Mukonya. Uyu nguye akaba ari umusore w'ekipe ya Paul ya Kiyovu Sport kina kuri gatatu. Undi musore ushobora kwerekezayo no musore wakinaga muri ekipe ya Singida wanyuze no muri ekipe ya Azam akaba ari umusore w'umutanzania witwa Daniel Lwaga. Uyu nguye akaba ari rutayizamo muremure cyane ndetse ukomeye cyane, nawe ashobora kuza gusimbura uwo bita Frank Aranda. Mugiye ku Rwanda rwa ekipe ya Kigali nabo ntagihindutse ivona ku munsi wejo, ndetse n'uyu munsi turi buze kumenya abakinnyi bashaka kuza gusezererwa ndetse n'abashaka kuza kwiyongera kuri liste bazajyana mu mikino ya Afrika. Ubwo no gutegereza tukazareba niba koko ekipe ya Kigali buze gusinyisha Rushesha Ngoga Maicon. Cyokora ushobora kuba yarya no muri ekipe ya Rayon Sport dore ko muri ekipe ya Police bigoye kuba yakwinjiramo. Mugiye ku Rwanda rwa ekipe ya Police abazamu bashaka kwinjiramo no muzamu bita Gahungu wa ekipe ya Sunrise gusabira cyari muri negotiation kubera ko Sunrise ishaka amafaranga menshi cyane Police ntibikozwe. Hanyuma mundayisi nuko uwo bita Ndayishimiye Jarike Bakame cyangwa Ndori mu gihe cyose ko ari hungu biribuze kwanga umwe muri bashobora kubisikana n'umutoza n'umuzamu bitabwana kweri wa Police akaba yasezererwa. Nibyo ngibyo twaba tuvuze ku munsi wejo, tuzagenda tugaruka mu yandi makipe atandukanye cyane cyane ko kwambere uburyo twibanda kuri Resiste Yvonne. Yes, n'ubundi kwambere tuba twibanda ku byagiye biva mu mikino ibagiye mu mera z'icyumweru zose. Ubwo rero niyo mpamvu nta bintu byinshi cyangwa se amatransfer abatari menshi gutya ku munsi wejo n'ubundi mu ndayisi zabirimo muri segment yacu izaba ihari ndetse n'ibindi bibazo bitandukanye bazagenda badusubiza.